Musa, bikore fresh man, bikore fast. Dore nari nurangije, ntabirenze, barangiye. Bikore fast man, producer TM. Oya, byarangiye humura. Urabona atari hari ikindi gisigaye. Kazamuka tu man, ni umuji ufite Ubwiye ubona byatangije ngo man. Cyangwa n'ibyaye n'ibyanyuza n'imvuga bikarangira. Man, ikigabo cyatangije kibarangamiye, gifite amafaranga Man, Hari ayo yohereje hose turi weho. None ubu ngubu aka kanya nta mafaranga ariho tu, ariko yarambwira ati: "Shaka producer, abana ubikodinge, yumvishe audio." Man, rero reka mwese ibyo byerekanye, bagira inama. Ubu ngubu wowe na Blaise, ko n'ubundi muba mwihiringa, nkabura ahantu man mugenda mugatera akaraka, mukaza mukampesa, mugakora umuzigo umeze fresh, nta bintu by'induga man. Man, pro hano hanze birahenze man. N'ikiraka turagikora, ariko ntabwo ikiraka nakora cyakwishyura umuzigo hano gukina hano ngegero. Urumva, niyo mpamvu dusaba management nyine, nk'uko mba natigise nkavuga ati kanshaka umuntu uzasapotinga by music. Urumva, hanyuma nyuma yaho njye nagupesa iyo audio, nimba ari fresh tukore na video, umuziki uzamuke nyine, mbashe kwamamara ubuceri bwawe man, nawe uzajya ububona nta birenze. Byiza se wenda n'indirimbo iraza igafata sitisi, cyangwa ni maya hari ikirimbo kibi wakoze cyagiye umbeshya ngo ni hit, biranga. Man, bro, bijya byararangiye. Noneho ubu ngubu iyi ni business. None ntabwo bikiri bya bindi wari usanzwe uzi uvuga ngo ni ukwishimisha muri karitsiye. Urumva, uwo muji aba ashaka nawe profit man. Buri warayumvishe se? Umva, manze gusiga nuko ni akaboro nazanye, mbanze mwumvishe man, ni agakire nka mbere. Mbere nyine hari ibintu bya fo nyine biri aho ngaho. Ukuntu man yabaga numva ashaka kwiririmbira indirimbo, arasira abantu, ababifinga, gukora indirimbo zicuruza. Oya, wowe mufashe, wowe bidukorere man, wowe bidukorere, nta birenze. Uduceri two nyine abantu ubona hanze nyine ni danger. Ikintu Dufashe. cyose gipeswa azakishyura, azakora za promotion ku ma radios, TVs, byose azabikora we mugiriye. Noneho rero kamwereka, sibyo, ngiye kubatamo iminota udusukuse ntiwadukoze fresh nk'uko mwabimbwiye. Hano warebye man, hari ibintu tuba tutakoze man. Ntari ngiye kubatamo iminota, nkubitire kuri iyo ndirimbo yawe, sibyo, tuyitangireho, ariko nzayiguha ari uko wapreshe uwo muji wawe. Niba ameze neza nagutamo, tuzahita tuyisoza. Ntari bro. Ntarenze bikorere. Ariko cyangwa ubundi ubuze unakubiteho twumve. Ujye basi. Cyangwa se wenda ukubite nko kuri chorus, ibimeze neza. Birambabaza yewe, kukwanga sinabishobora, aho uri hose mahoze umutima. Ntari reka. Ahise aragukoma umuje yanjye. Yafa. Yo. Harya ubundi imirongo ngo wayanditse fresh yose se? Ah, ni fresh tu, ni fresh, kubicuranga nta birenze. Yes. None se ubundi man, Yo. uwaguha akabeat hano mfite, hari akabeat kari mu kazi. Atari igishishwa man, ibyo hano hanze ntabwo Wumve ngo iyi beat noneho njye nanayikoze ndi gutekereza ko ari beat yafata isi bro. Ubundi no kuyiguha ni uko man, ni ukwega njye mba nshaka no kugira ngo mwifashirize. Njye ndashaka ibintu birenze man, ndashaka ibintu birenze. Noneho reka manze nkumvishe, sibyo? Yes. Wumve ukuntu noneho itangira igwamo, urangiye. Anshonesha numve tu. Umushonesha beat irarenze. Uzi noneho abasani bagiye bayinsaba nkayibima. Musa. Urareba? Wow. Aho noneho ugahita uzamuka, eh? Ukubita fo. Jewe kukwanga sinabishobora, yo. Aho uri hose mahoze umutima, ishoza disi mukundwa, yes. Ahubwo se none se ubundi, Noneho, man, rero ngiye mba mbona unarenze, uracyari tujye turikodinga. Tubitemo se. Ureza urumva atari Agahita mugatamo ko kabora. Tujye turikodinga, ikoze hariya muri record, wowe noneho tubikurikirane. Please, mwana, nawe ujye umugira inama man, ukora indirimbo ya. Salama bro. None se man, ko nagiye tutavuganye kuri ya deal? Man, urabyumva man, ubuceri bwo we ntugire ikibazo kabisa. Wowe nkorera ikigoma, urumva, ngiye mbone ko cyamaze nyine gusozwa, ubundi tumwoherereze. Tusinakweretse namba ye man. Man, tukimwohereza nyuma y'iminsi nk'3 tuzabura nk'aka emu mana do. Kandi ye murabizi, nawe nahita nkunagamo nka 600 mille. Urumva, ngiye nkemera nkarya ayo 400 ntarebe. Ibyo byose umbwira man, ngiye ndabizi ko bigiye gukunda. None nta n'amezi n'atanu ari imbere man tutari twagafata byatangiye. Ninjye musani wa mbere uziye kukuzamura kabisa, kuko ibigoma byanjye bigiye kunyanyagira ku isi hose. Ni ibintu njye nkubwira kabisa. Njye amafaranga arahari, urumva, afite management nziza kabisa. Ngenda kwizeza ko ahubwo uzahita ukora n'izindi nyinshi kabisa. Si amahirwe man, biriya ni ibintu tuba twarakoreye. Ariko njyewe impano ndayifite bro, impano ndayifite, urumva. Okay, narebe, reka tuzarebe Friday man, turebe niba byanakunda. Reka nkurebe turebe niba byazankundira, ntabwo mbizi. Ariko we yitunganye bro, yitunganye kabi. Akanzimiyeho ndagashya. Bro, wahageze se? Ikaba ari dani mbore ku muziki. Ewa. Umuziki man, man. Nkuzaniye ya boro yawe. Twagiye. Nako cyangwa numva n'aka kayaga wakenewe. Nashaka ndetse. Wanyuze geto se? Sha, ntago ndanyurayo, ahubwo nibwo ngiye kugenda mu kanya. Naya ukuntu wumve utari wenyine nk'uriya muniga man, siko yaba ananze man, ukuntu bumundesha. Aya man urakora bariya man ntabirenze, so byari kukubona bariya uba wipambye. Mwana, mba naje kwitsimba atagira umufana umbona, ariko warangiza ukaza gusa ntabwo wabonye ko agukurikiye man. Ntabwo yari nayabonye, ariko ntabwo bano nabo mu ntuza ntabwo baba babiyatse man. Uri ku kazi ki ese? Hari ingoma man nshaka gukora, urumva. Ya kabiri? Ingoma nshaka gukora man, mfa urumva karimbo man ko gutetesha umubebe, urumva. Ndati tona tona ntacyo uzamburana. Reka wumve, wenda navuga ko Nkubita. Tona tona ntacyo uzamburana. Jaba ryewe urandanakwemera urundi ugikubita ko iyo boro nanayibyina buriya. Ngenda ndashaka gukora ibintu birenze, urumva. Iyo boro nanayibyina urundi ugikubita rimwe mpita nkwemera man. Ndashaka ko umuziki wanjye waguka bro, urumva. Oya. Uriya mutipe, urumva, izi bintu twavuganye namukura man phone. Kuwa gatanu nzajya gufata igihiti, urumva. None uriya muzigo ninkuzana man, nzawunyanyagiza mu ba DJs, urumva. Kereka hatabaho ahantu hose ubundi. Nawe nyine nzakubitaho flash buri Mbese muntu ntabwo wese ubizi. buri muji muziranye mwese kuri memory card yaciye ku bantu, urumva. Ngiye nyura ahantu nyumve kabisa ko yagafashe man. Oya, nanjye urabizi nirirwa nkata nk'umugisha mukeya, nanjye nzahakata agomba gutanga uno muziki ugomba kuzamuka, umva ndagasa ari ukuba hasi ahubwo bakawinuba. Nongera unkubitire ariko numva ndagasa uramba bise. Erega ibintu nabijemo mbizi man, ko twebwe burangiye mvuka hariya Igikondo hari umusaza twari duturanye wari uzi umuziki. Kubitaho numva sha ndagasa, rekera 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 rekera, ariko no bora aba ari na danje. Ngewe No bora urayibasha. Iyo nkozeho rimwe burandi no mu gitaramo bahita bazamuka bakemera kuri kano gakoresho kaka kano kano ubundi ni ak'Espanyol, ni ak'Espanyol aka ngaka. Espanyol. Ikoranabuhanga riruzuye. Ashaba wizeye ko iyi nyine ahantu nk'ahangaha nanjye mba nyine. Nta kintu si nta kantu uzanye ruguru hasi, nta kantu ko kurya ko nda mu nda hanze man. Mu nda mfite ako nyine se nta n'agacupa se n'agake mfite ngo njye kubigukorera. Umunsi ko numva biri bumbarane bro. None se dushaka ahantu se dukura nyine nk'akantu ukoze mu nda? Rega man, sha nanjye se kubona nta kuntu mba meze nanjye gura byanze. Si ufite 5 harya nta 5 nakubonanye man? Ntabwo zabura. Nanjye hano mfite n'izindi. Ibintu byo guhaha man birahenda, urumva. Ya boro bacuruza ibirayi, ushituriye nk'ibirayi nk'iby'imombi nyine. Narebe ko ari bigukorere bikumva. Reba Kuko muri nta kintu atawukora. Reba muri cya gipantaro mani, urahita uyabona. Ndebe muri cya gipantaro. Cya gipantaro nkunda kwambara tugiye ku muhanda. Nari kanyene nyine mpite mbigukora, ntari wowe ukwamiye aho ngaho. Oh brother. Ariko kino kiboro kanyene nkubise ako se ako babone nanjye ko nziranye n'umusitari. Narebe ifatiye. Mbigukorere ntari. Kanyene mbigukorere. Jewe kukwanga sinabishobora. True.